ibibazo bibiri gusa umwigishije. Icya mbere ngiye kwara kuza basabwa yakoraga umusatsi we neza akamusiga amavuta yewe mama wacu akamusokoza nkaho tugaragarijwe ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yogosha umusatsi. Ese twe twogosha twaba tunyuranyije na suna ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam? Icyo ni kimwe. Icya kabiri imvi twafata dalili ku magambo utubwiye ko imvi ziterwa na stress. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam utubwiye ko stress ze cyangwa gutekereza cyane kuri izo sura utubwiye ari byo byabaye impamvu kuzana imvi. Ese wenda twebwe kuba twagira stress y'ibibazo bya buri muhengu niyo mpamvu y'imvi twafatira kuri iyo dalili? Umuvandimwe arakoze. Reka duhere kuri iki kibazo cya kimvi. Ubundi muri kamere ya muntu, ubundi imvi ni ikimenyetso kigaragaza yuko umuntu ageze mu myaka yo hejuru, sibyo? Kuko hari n'izindi imvi zizana bijyanye na family hereditary. Ariko ubundi akenshi umuntu azana imvi kubera yuko yageze mu zabukuru. Twavuze yuko mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nubwo yazanye imvi, ntabwo yazanye imvi kubera yuko yageze mu zabukuru. Wari umwihariko kwango mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam afite ibyo byitwa umwihariko wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hanyuma ikindi bijyanye na alwake bibera kuri tere cyangwa se kuri maidani, birashoboka kuba umuntu stress cyangwa se ibibazo byatuma asaza imburagihe. Siko bimeze se? Ntabwo murabona abantu bakiri bato bashaje kubera ibibazo se batitaho, yirirwa agenda atekereza? Bibaho, umuntu ashobora kuba ari muto ariko bijyanye n'ibibazo afite bikaba ngombwa yuko umubiri wikunjakunja cyangwa se asaza imburagihe. Siko bimeze? Hanyuma ikindi yabajije aravuga ati ngo bona ko watubwiye yuko mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yajyaga ateye ku musatsi akawusokoza, ariko ntabwo watweretse aho mtume yogosha umusatsi. Si ndo bivo mse wangu? Mbere na mbere iyo mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yajyaga gukora hijja cyangwa umra yarogoshaga. Mungu anasema la tadkhulunna almasjid alharama إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين. أنا من بيان تنواكي محمد صلى الله عليه وسلم بتجاوكم تميجي دمي جزي كرارا كجاما أكاوتا مصحب زاكي ومعيندا كفانيا طواف ومنيوة كيشوغاو نوانجونا مفانيا نيني ومبنغوزا بيقراغ زيوكم تمي محمد صلى الله عليه وسلم yatubye yuko babandi bazakora hijja cyangwa se tawafu bakogosha umusatsi wose baza bafite ibihembo byinshi, ariko bitanabujije yuko n'umuntu ashobora kuyagira gute yagabanya. Batujya ko muri sunna y'umwana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yajyaga yogosha umusatsi wose. Haje no muri hadisi ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yigeze kubyira umusahaba arambye akinyogoshera iki gice cy'iburyo, aranumbya ngo ngira unyogoshere n'iki gice cy'ibumoso. Hanyuma ati mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam haza umwana qad khuliqa ba'du ra'sihi wa turika ba'du, haza kuza umwana muto bamwogosha igice kimwe ikindi gice basiga umusatsi. فقال احلقوه كله او اتركوه كله. نتامبي ati uyu mwana mu mwogosha umusatsi wose cyangwa mugire gute musige. Bigaragaza yuko kuba umuntu yakogosha umusatsi biremewe no kuba umuntu yatereka umusatsi biremewe. Kandi tubitangira isomo twavuze ko mtume Muhammad cyangwa se umusatsi rumwe mana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam warugabanyijemo ibice bingahe? Ibice bitatu. Mtume yari afite igice cyangwa se umusatsi we dhulimma. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yari afite umusatsi wagarukiragahe? Ahangaha ku gutwi.
bimwe na rimwe yateye ku musatsi wamera cyane ukaba juma ukagwa he ku mugongo hanyuma igice cya gatatu nuko mutume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama hari igihe yasokozaga cyangwa se yogoshaga umusatsi we hanyuma yawutereka ukagarukira hagati y'ugutwi nahe n'urutugu sinzi nimba byasobanutse mutume kuba yaraterekaga umusatsi hari ibyo bita ada wari umuco w'imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ariko ntabwo byamubuzaga ko yagira gute yakogosha mutume yajyaga gukora tawafu yarogoshaga ariko mutume mu gihe yabaga atari mu gihe cya tawafu hari igihe aterekaga umusatsi kandi muri hadisi atugiye uko mutume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama mbere yajyaga atereka umusatsi akigana abayahudi umelewa mzee كان النبي صلى الله عليه وسلم بتجريوكو أن اليهود كان يصدلون رؤوسهم وكان المشركون يفرقون رؤوسهم فكان النبي صلى الله عليه وسلم يحب موافقة اليهود ينقص أهل الكتاب mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hari gihe yaterekaga umusatsi hanyuma ati ngo nawufunge ibice bibiri akigana bande ba ahlul kitab hanyuma ngo akirinda ko yakwigana bande ba mushirikuna kwera yuko yo baterekaga umusatsi bajyaga bawufunga amafundo angahe abiri kubera iki mutume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yiganaga abayahudi ariko ntiyigane bande bamushirikina batubwira yuko nuko kiriya gihe bamushirikina bari bafite cyangwa se bari mu bantu apana ntabwo yiganaga bamushirikina mutume yiganaga bande ba ahlul kitab abayahudi n'abanasara batubwira yuko nuko kubera ko kiriya gihe abayahudi n'abanasara bari bari mu bantu bari bagize gute barahawe igitabo mtume yanga kwisanisha n'abangaba bamushirikina basengaga ibigirwamana kubera ko ntabwo bari bari kukuri ariko atugira yuko mu nyuma mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ajya gupfa yajyaga bikora byombi bibiri yajyaga atereka umusatsi akawufunga amafundo abiri cyangwa se akawureka ntawufunge amafundo angahe abiri kubera iki kubera yuko kiriya gihe bamushirikuna bari baramenye ukuri bigaragaza yuko mtume kwisanisha n'abayahudi akanga kwisanisha n'abakafi n'abamushirikuna basengaga ibirwamana nuko kiriya gihe yaratarabagezaho iki yaratarabakorera da'wa nzee imirewa naam wabillahi tawfiq assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh samahani nuko musaza abajije ikibazo kandi twari kumusaba byari byiza kuko iri somo cyangwa se ibi bintu twari twarabivuzeho tugitangira isomo ngira ngo nuko ari ubwa mbere yitabira isomo niyo mpamvu abagize ko mutume mwatubye ko aterekaga umusatsi ese ni hagaragara yuko yogosha ariko mutume yajyaga muri tawafu muri kora hija ibiki yarogoshaga bigaragaza yuko kogosha biremewe ndetse no gutereka umusatsi biremewe wabillahi tawfiq assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh samahani kwa kuchelewa Gracias.